Mufumbire akazi uzi nguhagira Bobi Wine. Oyo omuvubuka gwe mulaba agambye nti omufumbira kazi yenna awagira Bobi Wine, waakalya ennyoko, genda weebake ku nnyoko, kwegamba omwebakeko mu maaso n'emabega. Abadde agezaako kuwemula. None ndashaka kukubwira, wanjegerawe naawe, genda uswere nnyoko mu kibunu, genda urya amabyi ya nyoko. Namufumbira ugiye kumenyera kugira ngo ahagira Bobi Wine. Namufumbira urisa, namufumbira uraza, namufumbira uhemba mu rugo rwe, cyangwa uzabafumbira ntabwo bari Abanyayugande, Abafumbira se bahagiye Bobi Wine nta kibazo ki, Ni ikibazo ki? Ni ikibazo ki? Hi. Ngo umufumbira ahagira Bobi Wine, gaswere nyoko. Nawe genda uswere nyoko. Museveni si uhagira, ni umufumbira? Museveni ni umufumbira se? Ariko mwa bantu mwe, kubera ki muri ingegera rwose, Kubera ki muri ingegera? Ibyo bintu ntabwo bicyakora mu Uganda sha. Kugira ngo ndi umufumbira, ndi umunyankore, ntabwo ngiye gutora uyu, ntabwo ngiye kuhagira uyu nguyu. Se uhagiye Museveni, agiye Bobi Wine, So what? So what? Numenyera abantu shawe, numenyera abantu. Yihangane be, yihangane inshuti yanjye, yihangane, yihangane. Abafumbira ni benshi bakunda Bobi Wine kandi bazamutora. Ntabwo ugiye gukora ikintu cyose kubabuza. Kubera iki mufite, yemwe muri ibigoryi, muri ibigori, muri ingegera, muri ingegera. None se arashaka kutubwira ngo Museveni amaze imyaka 40 kuba perezida, Abafumbira ngo ubuse babaye iki, Abafumbira bangaye bakora mu gavumenti ya Museveni? Ni bangaye, eh? Ni bangaye ba minisiteri bari abafumbirwa mu gavumenti ya Museveni, Kubera iki muruka amagambo? Yewe, ah, yihangane inshuti yanjye, yihangane. Uri ingegera, uri ikigoryi, uri amahira gusa, ntacyo uzi, ni ukuruka gusa, ni ukwirirwa murukira abantu kugira ngo ni mwewe muhemba abafumbira se, Abafumbira bari kuboroga, ni abakene, ntacyo bafite, eh? Ubu ngubu se abafumbira bamereye nabi kugira ngo Bobi Wine niwe perezida se, eh? Wirirwa utora Museveni kubera iki? Uri hanze, wagiye gupagasa, ni ukupagasa, ni ugukora iki, eh? Kubera iki wirutse mu Uganda ukagenda, eh? Kubera iki? Yewe, yihangane inshuti yanjye, yihangane. Numenyera abantu shawe, numenyera abantu. Ntabwo barya mu rugo rwawe, urumva? Ntabwo barya mu rugo rwawe. Wihangane, wihangane inshuti, numenyera abantu. Kubera ko amafumbira wagira Bobi Wine, gaswere nyoko. Nawe genda ushwere nyoko, bisobotse umurye mu kibuno wamahirawe. Kubera iki mumenyera abantu se? Kubera iki mumenyera abantu? Ibyo bintu byanyu byo kugira ngo uyu nguyu ni umufumbira, uyu nguyu ni umunyankore, ntabwo agiye guhagira Bobi Wine, niye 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 niye. Bobi Wine se ntabwo ari umuntu se, eh? Ntabwo ari umuntu? Museveni mumuhagira kugira ngo ni Umunyarwanda, ni umufumbira se cyangwa ni Umunyarwanda, eh? Murebye ngo murashaka ngo Museveni mujye Rwanda, nimujye ahangaha kudushakuriza, Mujye Rwanda, bababinzeyo se? Bababinzeyo mu Rwanda ntabwo hahari. Kubera iki murukira abantu buri kanya, buri kanya, buri kanya, nyonyonyonyo, buri kanya bafumbira, buri kanya Abanyarwanda, Abanyarwanda se? Iyi ngiyi ni Uganda, ntabwo iri Rwanda. Sa ni Uganda, ntabwo iri Rwanda. Yihangane inshuti yanjye, nturukire abantu ngo ko mufumbera uhagira Bobi Wine gaswere nyoko. Nawe genda uswere nyoko. Museveni se niwe wahemba abafumbira? Se abaye mu bwa perezida imyaka ingahe? Nicyo akoreye abafumbira? Nicyo akoreye abafumbira? Wangegerawe niki? Vayo utubwire ngo Museveni iki ngiki nicyo akoreye abafumbira. Bari iyo ngiyo mu nsozi, abakimbirikazi birirwa nta mazi bafite, nta mashuri bafite, nta marwariro bafite. Iyo ngiyo bari mu kubonabona, nta nzira bafite bajyamo, bajya ku mashuri, bajya mu bitaro, mu marwariro. Ariko urahangaha uraruka, ni ukuruka gusa, ni ukuruka gusa, ntacyo mufite icyo umuvuga, ni ukirirwa murukira abantu. Yewe, hunama, hunama, ceceka, yewe ceceka, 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 yewe ceceka. Museveni se ni umufumbira? Eh? Si ushaka kutubwira ngo Bobi Wine niwe yabaretereye kuba abakene? Se niwe yakwirukanye mu Uganda ugasohoka? Yewe gwe komba amazigo gayi, totulekanira, totulekanira, totumanyiira gwe boyi. Ashabafumbira ngo mufumbira ari kuhagira Bobi Wine ngo aze kushwera nyina. Niwe kashwere nyoko, kamushwere, kamushwere no mu kibuno, omushwere no mu kanwa. Marangawe uri kamushwere mirundi ga, no mu kibuno no mu kanwa. Tumbavu. Ashi Museveni niwe ari kurisa abafumbira? Abafumbira bari kuri yo mu nsozi, tibine na mizi, tibine na mizi go kunywa. Museveni amazire emyaka 20 omu butegekyo ryaha notanakira abantu, oryaha notanakira abantu. Iwe mushema we, shut up you, shut up you, Za kukomba abaharabu ebigere ebitakunaaba, oze kubariga so mu kibunu. Tumbavu. Asi Bobi Wine niwe yakwirukiza mu Uganda? Bobi Wine niwe yakwirukiza mu Uganda? Tumbavu wanjegerawo. Kubera iki muri ibigoryi? Dore, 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 you look at this fool, this idiot. Please shut up, be humble please. If you see that you are suffocated in Uganda, you go back to Rwanda, idiot. Ani gwosiriwalirako gwe musiru gwe? Mbwe omufumbira awagira Bobi Wine, mbwe agende yeebake ku nyina. Can you imagine? Can you imagine? Museveni ategekire emyaka 40, akukolire kiwe musiru we? Amyaka yo yino kabiro lyamahango liyo nokura obuhuku, eh? Okabiro ryo mumahanga ga oryoko likata oryo noyeya abawarabu, konga niwe oryaha ryo noyashama notarika ebiina ahaiguru. Tumbavu, toza kukora omu gavumenti ya Museveni. Wakigoryo, wanjegera, wamahirawe, gaswere nyoko. Tumbavu.